amazina Roy Cleveland Sullivan, itariki y'amavuko 7/1912, aho yavukiye Greene County, Virginia, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igihe naho yapfiriye tariki 28/1983, ku myaka 71. United States Park Ranger, umurinzi wa pariki, akazi yakoze mu gihe kirekire muri Shenandoah National Park muri Virginia nyine. Icyo yamamayeho guca agahigo ko gukubitwa n'inkuba kenshi kurusha abandi bose mu isi, inshuro 7 kenshi byembejwe ko buri imwe muri iyo ngiyo yakabaye yaramuhitanye, ndetse hakaza no kwiyongeraho indi nshuro ubwo ngubwo ya 8 mu buryo bwihariye tuza kugarukaho muri iyi nkuru mbabarira mbahayemo n'ikaza ahubwo ubu ngubu ntyo. Mbere ya byose birumvikana turaza no kuvuga ku nkuba gato bitajyana na za siyansi zihanitse n'ubundi math and science anxiety ni ikibazo imibare na siyansi muri ibi bihe ijanisha rinini riniyongera cyane cyane no mu rubyiruko mwese. Si ibyo kumvuga ibyo ngibyo by'imibare na za siyansi gusobanurwa no gushyirwa mu ngiro kuri benshi ngo biranyunyuza amasukari n'imyunyu mu bwonko n'imibiri, barabihunga bikaze cyane. Uti imibare na siyansi ahangaha ni ugufunga agashakoshi benshi kibuno mpamaguru bakivudukira da. Inkuba rero nabyo reka tubanze tubigarukeho gato mu mwihariko hari n'amatsiko adahura cyane n'imibare ubugenge n'ubutabire bihanitse ukundi. Gake tubanze tugaruke ku buryo inkuru nk'iyi yagarutsweho n'uburyo byagiye byemezwa ko kuko kubwiza inshuro zose kuko bwana Roy yakubiswe n'inkuba koko. Habaho keronopatologie, ubwo ngubwo ni ubuhanga bushingiye ku bumenyi buri biomedical, ubwo icyarimwe buba ari ubujyana n'imiterere n'imimerere y'ikinyabuzima runaka cyangwa se tuvuga ibinyabuzima muri rusange. Iyo ngiyo noneho igahuzwa n'ubuvuzi. Aha rero keronopatologie niyo yiga nk'ibyitwa fulguration, n'urundi rumuri wowe ushobora kubona n'amaso wenda cyangwa se wifashishije n'ibindi byuma ukabona ruteye bisanzwe nk'imirabyo mu kirere ariko atari imirabyo, rutagira naho ruhurira n'inkuba. Si nibyo gusa, ni n'ubumenyi buniga foudroyement ubwayo kwa gusandara no gukubita kw'inkuba nyine tugiye kugarukaho. Keronopatologie ikanigarira ibyitwa impanuka karemano zose kimwe n'ikomeretswa ry'ibinyabuzima ryo riva ku nkuba, aho ngaho bitanasobanura buriya na gato ko kwaswa n'inkuba byanze bikunze biba bigomba no guhitana icyo yakubise kigapfa. Ni kenshi ahubwo ibyo ngibyo biba icyakubiswe n'inkuba ntikigira icyo kiba mu binyabuzima. Ni ijanisha rinini cyane rishobora kurengana 95%, turaza kubigarukaho. Ntabwo gukubitwa n'inkuba bitandukanye no gutangara, hari abatangara bakavuga ko naka yakubiswe n'inkuba cyangwa se nuko. Nibwo buhanga rero iyi keronopatologie tugarukaho butabuze no kwifashishwa kuri iki kibazo cyihariye cyane mu buzima bwa bwana Roy Sullivan. Uyu niwe wakubiswe n'inkuba inshuro nyinshi cyane kurusha abandi bantu bose ku visi yabaho kugeza n'aka kanya. Bwana Roy Sullivan amateka y'isi yasigaranye igitangaza, sinzi niba cyane bigitangaza kimwe n'ibitangaza kuko inkuba yamukubise kenshi kenshi cyane ku buryo karindwa ariko kazwi neza hakorwa n'ubushakashatsi ngo harurwe impamvu rwose atapfuye igihe cyose yagiye imukubita ityo. Noneho bageraho ngaho baranarambirwa batuye umugabo nta kindi gisobanuro twakwirirwa tumushakira ngo tuzabivemo. Buriya reka dufate ko we ari human lightning conductor cyangwa lightning rod paratonnerre humain, umurindankuba muntu. Igitabo Guinness World Records cy'uduhigo twa muntu, izina Roy Sullivan ni ryo kigifite nk'umuntu wakubiswe n'inkuba kenshi kurusha abandi bose babayeho, buri gihe ikamusiga agakomeza kubaho. Uyu Roy Sullivan yatangaje benshi maze mu kumwitegereza no kugerageza gusobanura nk'umuntu wari we harebeshejwe ijisho, dore ko ritanamuvuyeho kubashoboraga kubarizwa hafi yaho nawe yabaga herereye. Ngo yari umugabo w'ibigango, isura yagutse, uteye nk'umukinnyi wa za filime bwana Gene Hackman, ngo babonaga basa neza neza. Kumuhozaho ijisho ariko kandi utaza kubyumva gutyo mu buryo bucuritse, ntabwo kwari ugushaka kumuhururira ngo bamushungere bibaza impamvu inkuba imukubita inshuro nyinshi gutyo, ubwabyo bikaba igitangaza ariko ntinamwice. Oya, yasuko bamuhozagaho ijisho, ni ijisho bamuhozagaho mu buryo bwo gucunganira nawe hafi ngo buri wese amwitarurire kure, abarizwe kure cyane rwose hashoboka kuko nyine gukubitwa n'inkuba kenshi ari ariyo mpamvu bavugaga ko wari nk'umurindankuba. Umurinda nk'ubu kurura za ngufu zose zimira byicaracara hafi aho ngaho n'amashanyarazi yose mu mirabyo nk'iyo ngiyo y'inkuba, nk'uko nyine imirinda nk'ubi bigenza.
ubwo benshi rero bumvaga ko kubarizwaho ari nabo byabakururira inkuba kandi biranumvikana noneho ngo ikaba yabakubita we ntagire niye cyaba nk'uko abimenyereye abandi ariko ikaba yabica nta kabuza baramuhungaga nuko rero bamuhungaga batyo n'ijisho bakarimuhozaho hari uburyo bwo kuvuga ngo niyigira hafi ahangaha natwe turahita dufumyamo tumuhunge ariko ntibabuze n'ubundi kujya batangazwa nawe bakumirwa rwose icyo gihe bakamurebera kure bagakunda no kumva inkuru ze rwose inkuru nk'iyi ngiyi nza kukubwiramo uko byagenze buri nshuro imwe muri zirindwi cyangwa se ahubwo umunani inkuba yamukubise rimwe nawe yaje kubigarukaho akabihari igihe ngo gasekwa nk'akeza n'ababiteramo igiparati rimwe narimo nganira na Chief Ranger watuyoboraga mu kazi kacu muri pariki noneho inkuba iza guhindira kure cyane rwose kwa kundi uyumvira kure buhoro rwose tuyumva twembi turi kumwe akivuga nanjye muteza amatwi n'interuro ikiri hagati tuganira rwose ngiye kumva numva tawisiyu nko kugira ati turongera dusubire ahita agenda ndebye hirya gato yari rukanze kibuno mpamaguru n'umubiro bye akubitaho urujya kukanja sinongeye kumubona mbere yo kugaruka ku nshuro zirindwi n'indi imwe ya munani nayo yihariye tuza kuvugaho reka duhere kuko uyu mugabo atari n'inkuba yaje kumwica mu mpera z'ukwa cyenda mu gihumbi 983 Roy Sullivan yahitanywe n'isasu isasu yirashe ubwe ku mutwe afite imyaka 71 yibukwa n'ubu kuri ibyo byamubayeho akubitwa n'inkuba kenshi bene ako kagena ariko ntapfe nubwo isasu mu cyico ryo bitajya bigenda uko nguko hari n'abantu bambwiye ko isasurira shuko atari ikintu burya ngo n'amagini ubwayo nibabaho nayo urusasu rukivugo cyangwa rwerekezwa haherereye amagini nk'ayo ngayo nayo ngo aribwiriza burya nta guhagarara imbere y'isasu ibyo ngo ntibibaho ni karahabutindi n'akadomo kanyuma ku buzima Roy Sullivan rero nawe inkuba imirabyo n'ingufu zazo tuza kuza kugarukaho ibyo nta cyamuhitanye ubugira karindwi kanarenza ahubwo ariko rusasa uruko ntabwo yarukize n'ubwo ari we warwirashe bwose ikindi rero gituma akomeza kugarukaho cyane no mu mateka y'isi nk'ubwo ngubwo muri New York City ahari Guinness World Exhibit Halls aho hose mu byumba by'amamurika y'ibikoresho bitandukanye by'abaciye uduhigo tudasanzwe imihanda yose y'isi nawe habarizwa ingofero ze ebyiri imwimwe aho ngaho nyine muri New York City kimwe n'ahangaha muri Carolina y'Amajyepfo izo zikabizo mu bwoko bw'izi z'urugara ziba ziteye nk'ibisahani ku mitwe zambarwa n'abarinda za pariki nyine aho ngaho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mpuzankano ubona nanone zijya gutera kimwe n'iz'abapolisi muri Leta zimwe na zimwe noneho mvuga uko byagiye bigenda buri nshuro imwe muri izi zirindwi Roy Sullivan yakubiswe n'inkuba ubwa mbere ni mu kwa kane kw'igihumbi 1942 hari imvura ikomeye y'umuvumbi irimo n'imiyaga inkuba zikubita n'imirabyo myinshi irasaburikanya we yari yugamye mu kazu ariko akazu nako gahanitse ibicu kaba karubatswe ubundi kugira ngo hajye hagira umwujyayo arebe neza hirengeye ahandi hose hasigaye mu kugenzura ko hari ahakwaduka inkongi y'umuriro ni fire lookout tower cyangwa tour de guet aho niho yari aherereye hejuru mu kirere rwose muri ako kazu ubwiyumvura nayo ikomeye ityo yari irimo igwa ako kazu ako kanya kakubiswe n'inkuba inshuro nyinshi cyane mu gihe gitoya nawe akarimo ni inkuba yagakubise inshuro zigera mu icyenda kugeza gatangiye gucumba umuriro uragashumika imbere nawe yari arimo asimbagurika kandi nawe ubwo yari yarangije kuhamukubitira kenshi imukomeretsa ubwonko bwo ku kuguru k'uburyo ndetse no kwino ahava n'ikirato kirimo umwenge aho inkuba yamukubitiye muri ako kazu abigarukaho ati iyo nshuro ya mbere iyo yari ikomeye rwose yari injyana muntu niko gukubitwa n'inkuba gukaze nahuye na kuvangeho n'ibyakurikiyeho nabyo bitoroshye nabyo rwose byihariye ukwabyo ariko iyo nshuro ya mbere iyo ndagibuka rwose uko byangendekeye rimwe bijya bicishamo bikanansetsa Roy Sullivan ubwa kabiri nanone inkuba imushyika ku mubiri hari mu 1969 mu kwezi kwa karindwi mu buryo n'ubundi buba budasanzwe noneho imirabyo yamusanze mu modokari ibyo ntabwo bisanzwe kuko ibisenge by'imodoka ubundi biba bikoze mu buryo bwa Faraday cage cage de Faraday buba butapfa gutuma abazirimo inkuba zibakubita ubusanzwe ariko nyine kuri bwana Roy we nta gisanzwe cyangwa kidasanzwe mu bijyana n'inkuba cyamubagaho kuri we Roy Sullivan imibanire n'inkuba y'igicu yagenze uko ikwihariye kugeza ashize mu mwuka ahari na nyuma y'urupfu turaza kubigarukaho aho ni nawe rero wari utwaye iyo modoka aranarimo wenyine azamuka ahantu ku musozi inkuba ibanza gukubita ibiti impande ze aranabyibonera ariko mu kanya gato gusa kibirebesha amaso ye yanatunguwe maze umurabyo witwara nk'umupira widunze utari kumwinjirana mu modoka aho inkuba ihite mwasa bwa kabiri mukomeretsa noneho bikomeye ashyingohe n'ibitsike
umusatsi uragurumana ako kanya atakaza ubwenge. Imodokari nayo irakomeza irijyaniza guhagarara ari uko igonza umugunguzi imbere ye. Aho ntacyo yabaye n'ubundi yarahivanye nanone akomeza kubaho. Ubwa gatatu noneho hari mu mwaka wakurikiyeho ntabwo byatinze 1970 mu kwa gatandatu nanone. Inkuba yarakomeje iramushakisha uyu mugabo imusanga iwe imukubitira ku ibaraza imbere y'urugo ku muharuri we. Ibanza gukubita transformer y'amashanyarazi iruhande rwaho ngaho ku nzu imirabyo y'amashanyarazi turikaho ngaho imwijugunyaho mu kanya nk'ako guhombya urutugu rubarurahiye nanone ntabwo yapfuye. Ubwa kane ni mu 1972 inkuba yamukubitiye muri pariki mu kazi. Imisatsi yarasigaranye irongerera gurumana nanone imyenda nayo irafatwa yirukankira mu bwiherero ngo ashaka aho yizimiriza. Ashatse kujya munsi ya robine ngo afungure amazi ntiyahakwirwa asanga ari munini. Ako kanya haguruka bwangu asingira umwenda wo kwihanaguza wari hafi aho ngaho ku gikuta afunguriraho amazi menshi ataka gurumana ariko abasha kwizimyaho umuriro wose wari urimo mugurumana aho nanone neza. Kuri inshuro ya kane noneho nawe yaricaye arushaho kubitekerezaho yibaza byinshi cyane ku mpamvu yo kuba kubitwa n'inkuba kenshi atya birangira byose asa n'ufashwe n'agahinda yigirira agahinda ubwe. Noneho ariko aza kumva neza ko hashobora kuba nanone ngo hari izindi ngufu zidasanzwe zirimo n'ibiruza ahubwo bishobora kuba bimukurikirana bikamuteza gukubitwa kenshi n'inkuba. Ariganyira ngo asanga rwose uko byagenda kose igihe icyo ari cyo cyose buriya ngo bizarangira ari inkuba imwishe. Ikirere cyarahindukaga kababwa yakumva inkuba gatatu ngiyo noneho ije kunjyana karabaye noneho dore ko Roy Sullivan nigenje. Byose rero byaje gutuma uyu mugabo noneho nawe koko atangira kwitwara no kubaho mu buryo budasanzwe nk'utegereje nyine buri kanya ko inkuba ishobora kumukubita igihe icyo ari cyo cyose. Iyi nkuba yakubitaga gatatwaye imodoka yahitaga yihagarika bwangu ubundi akarambura neza intebe z'imbere akisesekamo bwangu aho ngaho arambara yagahama aho ngaho kugeza imvura ihise cyangwa se n'izo nkuba zirekeye aho ngaho gukubita no kwirangira mu bicu neza byahosha noneho nawe akabona kongera gutsimbura akagenda. Si ibyo gusa kandi kuko nk'uko n'abandi bose bashoboraga kubyiyumvisha nawe yarasigaye yumva neza koko kubanza umubiri we ukora mu buryo nk'ubw'umurindankuba ku buryo koko ushobora kubukurura ingufu zose z'amashanyarazi mu mirabyo yakagiye hirya no hino mu byerekezo bitandukanye hafi ye. Noneho ahubwo umubiri we ukazihuriza ku kadomo kamwe ako ngako konyine gusa gahura naho w'ubwe n'ubundi aherereye zikamukubita zityo. Icyo cyaje gutuma noneho buri gihe nawe yadukana ibyo kugenda ijerekani yuzuye amazi maze aho ari hose ahabarizwa hose akaba adashobora gutandukana nayo buri gihe iri hafi yaho ngaho ijerekani n'amazi iruhande rwe buri gihe. Ati ndabarahiye noneho nanjye ninatswa n'inkuba nzajya mvuduka nsingira ijerekani yanjye nizimye. Ubwa gatanu rero noneho inkuba yongeye kumukubita mu kwa munani ku 1973 noneho yabonye bicu buryo bihinduka bwangu ikirere kirijima mu kanya gato kandi nawe abibona ko biri kubera mu cyoko yarazi neza abona ko hagiye kugwa imvura ikaze idasanzwe iza kuza kubirimo n'imirabyo myinshi ntakabuza yakije imodoka bwangu ati mva aha hantu rwose n'ubundi inkuba yaho ntabwo yansiga. Yabisubiyemo ati nari mfite ubwoba icyo gihe mbonye uko ikirere kigiye kumera imodoka ndayikandagira nsiganwa ariko igicu nacyo nkabona kirankurikira nari mfite ubwoba nacyo kikagenda inyuma yanjye rwose ukagira ngo nta na metero n'imwe nigeze ngenda kandi maze kurenga ibirometero byinshi. N'ubwoba nyine yari afite aho yarakomeje anyarutse imodoka ariye amaze kugeraho yibwira ko ari kure ati ndaharenze rwose koko none haparika imodoka ari iruhande rw'umuhanda avamo ari nanura abitekerezaho neza ariko ako kanya ntiyanayumvise inkuba ahise imukubitiraho ngaho nanone. Aho yanabigarutseho none havuga ko umurabyo yanawiboneye neza n'amaso ye atari bya bindi nk'ibya mbere ngo yabanje guta ubwenge akagwa hasi. Hati umurabyo waje nkubona neza rwose uhera ibumoso ku kaboko uramanuka ntwika n'amano noneho ngenda nikurura hasi kugeza ngeze mu modoka yanjye ndizimya. Kunshuro ya gatandatu inkuba yamukubise nanone mu kwa gatandatu ku 1976 iramukomeretsa ashya kabomba mbari. Aho nabwo ngo yabonye igicu yari amaze kubimenya neza ko kiza gukubitamo inkuba nyinshi yari amaze no kuba inzobererega kuri iyi ngingo kubera inshuro inkuba zagiye zimukubita. Ubundi noneho ngo iki gicu nacyo yarakibonye afumyamo ariko iramukubita n'ubundi kandi yari yabiketse. Udusatsi yarasigaranye nanone tumwe turongera turashya ku kindi gihande. Naho ubwa nyuma mu nshuro zirindwi zemerwa zigashyirwa mu nyandiko ni mu 1977 nanone mu kwa gatandatu niko kwezi kenshi inkuba yamukubitagamo kurusha andi mezi yose y'umwaka. Usubize inyuma kaseti turaza kubyumva mu zindi nshuro zose zabanje twagarutseho. Noneho bwo Roy Sullivan inkuba yamukubise imusanze yirobera amafi avugiriza rwose yishimye yitekerereza utuntu ariko umurabyo ku kanya umuca ku mutwe ushumika ingofero y'ubudodo yari yambaye umumanukaho nanone uwo murabyo umutwika igituza n'inda.
aho ngaho ako kanya nkuko yaramaze kubimenyera no kubyitoza hese yirukankira mu modokari ye niho umuti we wose waruherere yajya kwizimya nanone ariko ubushye byumvikana nyine ko atari gusoka amazi gutyo gusa n'ubundi bwagumagaho ariko akajya kwivuza nyuma nyine ibikomere bigakira nako iby'inkuba nabyo ntibindi bindi ubwa harimanza ari kwigangahura izo n'inshuro zirindwi bisa n'ibitaraba na rimwe ku wundi muntu uwo ari we wese uzwi mu bihe byose by'amateka yaba yarakubiswe n'inkuba nyamara aho ngaho n'ibyasubiwemo n'abandi bakaba nanone aribo banabyemeza nk'uko nawe abivuga kuko bamwe ari ubuhamya batanze byabaye bareba cyangwa se n'abaganga nanone n'inzobere bagiye bahurura abandi bagahuruzwa mu gihe yabaga ajya kwivuza cyangwa se inkuba imaze kumukubita gutyo ariko ubwe Roy Sullivan yemeza ko iyo ngiyo abandi babara nk'inshuro ya karindwi akaba ari nabyo byandikwa bikanemezwa icyo gihe ngo bwari inshuro buriya ya 22 akubitwa n'inkuba iby'iyi nkuru rero ushobora kubyumva mu buryo atari barankuru gusa cyangwa se gushaka kugaruka kuri uyu mugabo gutyo gusa oya biratangaje mu buryo byakorwaho ubushakashatsi bikaba igitangaza gitangaje kandi bikaba nihurizo rikomeye cyane kuko ari ibintu munyura bwenge ubundi bitagashobotse na rimwe haramutse hagendewe ku mpuza ndengo y'ibyago odds biba byashoboka kugira ngo byonye n'umuntu umwe azakubitwe nibura nanone inshuro imwe yonyine mu buzima bwe n'inkuba biragoye cyane kuba byaba noneho kabiri ubwabyo noneho bikaba nyine ibintu byagorana cyane kubyumva byagera rero kuba byaba gatatu k'umuntu umwe ibyo byo noneho nta n'uwakomeza kongera kubitekerezaho byahita byitwa amayobera bwa kane bwa gatanu bikarengaho ngaho bikagera ku zindi nshuro ubwo biba birenze nyine ubwonko bwa muntu mu kuba yagatekereje ko byanashoboka biragoye cyane no kubyiyumvisha wumve ko ku rwego rw'isi mu mibare iriho ubu ngubu mu bantu 100,000 bayituye ari umuntu sinzi nibanza no kuvuga ko ari umuntu umwe kuko atuzuye mu mivugire wenda reka tubigenze uko nguko ni hagati y'abantu 0.9 na 0.12 nibo bakubitwa n'inkuba ku mwaka muri abo ngabo twari tuvuze nibashyitse umuntu umwe wenyine hari ibihugu ariko ibingi byagiye binabarwa neza imibare irakurikiranwa ku buryo iteranwa bagashyiraho nyine ibipimo nko mu Bufaransa butuwe n'abaturage miliyoni zibarirwa muri 65 ni igihugu ku mpuza ndengwa inkuba ikora ku butaka inshuro zigera muri 2,000,000 buri mwaka ibyo rero bikaviramo urupfu abantu 15 gusa mu mwaka kandi kenshi bikaba mu majyepfo mu bice bya Bordeaux na za Strasbourg hari imisozi miremire kuko kimwe n'ahandi ibyo bisanzwe ari ibizwi ko impinga zisongoye z'imisozi zikurura inkuba ingufu zazo zikahahurira zikahakubita uko nguko naho nkaho ngaho abahinzi abubatsi cyane cyane babandi basana bakagira uburyo bavugurura bakubaka n'ibisenge ndetse n'abakora mu by'amashanyarazi aho ngaho ndibo kenshi baba bakwibasirwa cyane n'inkuba ikabakubita kurusha abandi muri icyo gihugu ahandi nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abantu 200,000 baba bashobora kwicwa no gukubitwa n'inkuba ku mwaka umwe muri 331,031 batuye iki gihugu naho ahandi nko mu Budage 3 ku mwaka muri 86,000,000 n'igice z'abatuye iki gihugu nuko nguko ari bo bashobora gukubitwa n'inkuba 3 bonyine umwe 2,3 ubwo cyane twibanze ku kujyanisha imibare nk'ingano y'abantu bose hamwe n'iyaba inkuba zakubita cyangwa bakubitwa nazo mu byago bahura nabyo n'inshuro nke cyane ijanisha riri hasi cyane bikomeye naho haramutse harebwe inshuro imirabyo n'inkuba binyanyagira ikirere bigakora no ku butaka bw'isi imibare yabo busa ku kigero cyaganisha ahubwo mu kwibwira ko nta nkuba gicibaho umwe wenyine inshuro imwe kuba yakubitwa n'inkuba umurebye wenyine nk'umuntu umwe nyine biragoranye cyane ku buryo gushoboka bitabaho inshuro nyinshi cyane kuruta uko byashyika ibyago byo gukubitwa n'inkuba byonyera atari no kuvuga ngo yaguhitana nk'umuntu umwe ku giti cyawe biragenda kenshi bigashyirwa kuri rimwe kuruta inshuro 500,000 uko bitashoboka nukuvuga ko gushoboka kwabyo biramutse bibaye rimwe kudashoboka byo bishobora kubaho inshuro 500,000 ni ibintu bigoranye rero ko bishyikira umuntu umwe umurebye wenyine ukamukurikirana wenyine gusa birahindagurika bijyanye n'ibihe n'igice nanone cyisa abantu baba baherereyemo tutagiye kure cyane mu bindi bihugu nko muri za Kenya inkuba yakubita ikica 30 mu mwaka n'ubusanzwe ni muri Afrika byihariye cyane cyane mu bice nk'ibi ngi Rwanda ruherereyemo urw'imisozi 1,000 n'ibishanga n'ibibaya ubwabyo nyine bikurura inkuba harimo hambere buriya mwese hari n'ibyago binini cyane byo gukubitwa n'inkuba nyamara ariko mu Rwanda naho ubwaho imibare 30 nibo bishwe n'inkuba kandi komeretsa 61 inica n'amatungo 61 aho hari muri 2016 aho kandi ubwo ngubwo ni imibare minini cyane ubigereranije no ku rwego rw'isi ndetse n'ijanisha ubaza umubare w'abatuye igihugu iri mu byinshi rero by'agatangaza mu isi ku buryo mu 2018 tariki 10 mu kwa gatatu igihe inkuba yakubitaga ikica 16 mu rusengero rw'abadventisti Nyaruguru isi yaratunguwe bigarukwaho hose kuko bidasanzwe nyine
ntabwo ari umubare w'abantu inkuba yakubitira rimwe, bashobora no kuba benshi cyane kuruta ahangaha mu gihe yaba yakubise ityo, ahubwo kuba byashoboka ko ikubita umuntu arebwa ukwe ku giti cye, gukubitwa nayo bishoboka hafi ku kigero hafi ntacyo. Ibyo rero bituma iyo bigeze ku byabaye kuri Roy Cleveland Sullivan, ntibibe inkuba no kumukubita rimwe ubwabyo ngo bibe igitangaza, ahubwo bikagenda bikaba inshuro zirindwi zose itamwishe. Nubwo ariko nanone ku rundi ruhande ubukana n'ubushyuhe, ingufu by'imirabyo n'amashanyarazi by'inkuba ari by'ingufu z'agatangaza bisa nanone n'ibidatangaje na gato ko nyuma yo gukubitwa nayo abantu bakomeza kubaho, kuko ku mpuzandengo hagati ya 75 na 95 ku ijana by'abakubitwa nayo ubwo kenshi nanone abari n'ishuri rimwe idashobora kugira iya kabiri, ntabwo abantu bose ari baroye, ariko abonyine iryo janisha barayihonoka ntibahitane. Ibyo nabyo ubwabyo bikongera ijanisha ry'uburyo kwicwa n'inkuba, byo noneho biba gake cyane bishoboka ku bantu n'ubwo ingufu z'inkuba mu bushyuhe bukabije bushobora kugenda bukagera muri degre Celsius 130. Wakwibuka noneho neza ko amazi yaturabira yatarenze izo degre ijana zonyine, ubwo noneho wakumva neza ubushyuhe bw'izi ngizi 130 zose, naho amashanyarazi nanone ku rundi ruhande izana nayo muri iyo mirabyo aya ngaya aragenda akagera muri volt miliyoni ijana. Wakwibaza uburyo inkuba mu ngufu zingana gutyo rero hari uwo yakubita akayikira, nyamara ibi ngibi nabyo bituruka ku kubiza ingufu zayo mu gihe icyo ari cyo cyose zagiraho zihurira n'uwikoze ku mubiri cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose, ibyo bimara kanya gato kimwe cya miliyoni icumi cy'isegonda rimwe. Ni igihe se, ni gito cyane mu buryo bwonko bw'umuntu butabasha kwakira ngo bukigireho ishusho ifatika y'uko cyangana cyangwa cyagikorwamo. Inkuba ni igitangaza kimwe mu mabanga n'ingufu zihariye mu isanzure. Hari abanyarwanda bakunda kwirahira ko ari inkuba, ariko kenshi inkuba barayizi, babasa n'abivugira ahanini bajyanishije n'umutontomo w'umuhindo wayo mu gicu, ariko burya icyo ni to tusobanukiwe n'ingufu zayo, noneho kuyirahira wabivuga ukundi. Ni gito icyo cyonyine cy'umutontomo n'uburyo ihindira igicu, icyo ni gito cyane rwose kuko byinshi wamenya ku ngufu n'umwihariko inkuba ifite mu isanzure n'ibibaho byose. None inkuba wayirahira no mu bundi buryo. Ni naha dusoreje rero tugira ibyo tugarukaho tunaganiraho ku nkuba yakubise bwana Roy Sullivan, ubugira karindwi kose mu buryo n'ubu ngubu butarumvikana, karindwi kemewe kabazwe neza ubwo ngubwo bikanemezwa mu gihe nyir'ubwite we yagarutse ku nshuro nyinshi zisaga 22 inkuba yamwikubitiye. Ariko nanone kimwe tudatandukana tutavuzeho, impamvu bivugwa ko hari indi nshuro ya munani nanone uyu mugabo yakubiswe n'inkuba ubwo nayo yakabaye inagarukwaho, nuko nyuma yo gushyingurwa yarapfuye, ibuye ryanditseho ushyinguye aho ngaho nyine handitseho amazina ye ku gituro cye. Nanone aho ngaho inkuba yaragarutse iramushakisha ahantu hose imusangayo ikubita iryo buye ryo ku gituro cye iraryasa, n'ubu ngubu hariho imirongo ikihagaragara nyine uburyo inkuba yari kubise. Ibi byo ni nakandi kumira, ariko nanone ku mugabo nk'uyu nguyu inkuba yakubise inshuro zingana gutyo mu buzima bwe bwose akiri muzima, yamara no gupfa nabwo ntimuha amahoro ikajya imusanga yityo? Kumva benshi barumiwe. Ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa, kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo. Niyo mpamvu Speed Freight turi hano, dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka, naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. Dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge, ndetse tukabafasha no kubona viza zibazana mu Bushinwa. Dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. Mu Bushinwa mwaduhamagara kuri guteranya 86 139 2293 194. Nari Kigali mukaduhamagara kuri guteranya 205 78 086 052. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu wa@speedfreight.rw akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. Si byo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu i Kigali tukayamutangira ku basuppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akabadutumaho. Ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanyabikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight. Dufite ibiro yiwe na Guangzhou mu Bushinwa, tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania ni Kigali mu Rwanda. Speed Freight. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. Ibyo ni ibigerwaho turya indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50 na 70%.
ibivumbikisho ndetse na acid ituruka mu bivumbikisho fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 36 muri garamija na zifu ya spirulina hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyu ngugu hakaza n'ibikatsi fibers ndetse n'ibindi spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye nkubwo bitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori bitatu bya epinari hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18 vitamine A ingana n'iboneka mu biyiko bitatu byose by'ingano zidaseye muri spirulina potassium ingana n'iboneka mu bisorori bitatu by'umuceri calcium ingana n'iboneka mu birahuri bitatu by'amata wariye cyangwa kanwa spirulina acukubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we ikarwanya umunaniro ukabije kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri HFC limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home imiriri hamye mukaduhamagara kandi no kuri 0 7 8 7 3 63 63 cyangwa kuri 0 7 8 6 42 10 3 HFC Limited.